Reba kuri dashboard yanjye hariho amadolari 5. Aya mafaranga wayabikuza akanyura kuri PayPal wangiza ukayageza kuri bank account yawe cyangwa se kuri Momo yawe. Iyi website yitwa Inbox Dollars. Ni imwe mu zo Sabe yari yatubwiye hamwe na Cashkick wakora amafaranga online. Just nsubiza kugira ngo babone izo données bashakaga urimo amadolari 400. Ndeka ngire wenda zimwe mbabwiramo aritwa Cashkick. Cashkick irabikora. Hari indi yitwa Inbox Dollars nayo irabikora. Nkuko mubibona rero iyi website iriho amatask menshi wakuraho amafaranga y'agatubutse online. Iyi website ikora muri Amerika ariko ngiye kubereka uburyo wayaccessinga ukoresheje VPN uri mu Rwanda aho uri hose ukaba wakorera amafaranga agaragara online ukoresheje Inbox Dollars. Icyo usabwa ni ugukurikira video kugera irangiye kugira ngo ubashe gusobanukirwa akantu ko kandi ukore like video nikunyura nurangiza utere na comment kubyo wifuza ko twaganiraho ubutaha. Ukimara rero kwinjira kuri link nabahaye muri comment ziri pinned right ugira kuri dashboard imeze gutya cyangwa se ukimara gusacinga kuri Google inboxdollars.com right ujya kuri dashboard imeze gutya. In application irizewe cyane ngira ngo iri muzo Sabe yababwiye Cashkick anababwira Inbox Dollars, ariko Cashkick twayikozeho review tubona ko kuyikoresha utari mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ukorera amafaranga ariko kuyabikuza ntibikunda. Kandi ikintu mbibutsa umuntu ababwira ibintu mubikore, izi application zose ni website kuzikoresha bisaba VPN. Ni ugukoresha VPN yitwa Secure VPN, nk'iyo ngiyo muri kubona Secure VPN. Ugahita ukoresha server yo muri Amerika. Hari abantu mbibwira bangiza bakaza gusacinga Inbox Dollars batafunguye VPN ntago wapfa kuyibona. Rero usabwa kuba ufite VPN kugira ngo bigaragare ko uri muri Amerika kandi uri mu Rwanda. Noneho rero ino application kwinjiraho bahita baguhereza amadolari 5 ugikora account. So ukuvuga ngo ni referral ngo bonus ngo y'ibiki, ni ugukora account gusa ugahita uhabwa amadolari 5. Urabona ko ari Trustpilot yizewe. Ino website irizewe rwose. Muri ushobora gusacinga website uze gukora amafaranga kuri internet. Iyi ngiyi iza iri muri 5 za mbere, ishobora kuza ari nk'iya gatatu yo na za Toruna za Swagbucks. Iyi ngiyi rero impamvu rero nabayitemo nuko kuyikoresha nyine kuri VPN bikunda. Kanze mbereke rero uburyo twinjira. Uraza ukanda hano rero ukimara kugeraho ukande hivivuremo nurangiza uzukanda hano continue with Google ukandeho. Rero ukimara gukanda urahita uza uhitemo email. Muri email ziri muri telefone yawe utegereze. Rakubwira gutya rero wemeze hano handitse continue ukandeho. Kandi kuri continue utegereze. Ubu gutya account nimara kuba created bahita bamereza amadolari 5. Mbibutsa ko izi ni website zikorerwamo amafaranga muri United States, muri Amerika, muri UK, ariko twebwe tuzaccessinga turi hano mu Rwanda dukoresheje VPN. Ndongera mbisubiremo, tuzaccessinga dukoresheje VPN. Ntago wabasha kuyinjiramo udakoresheje VPN. Ubwo urakoresha VPN, Secure VPN nayiberetse, nurangiza ukoreshe server yo muri Amerika, yo muri United States. Murabona rero nyuma yo gutegereza nse ninjiramo, ubona ko iyi ni dashboard yanjye. None murabona hano bari kumbwira bati amadolari 5 sign up donors. Murabona hano kuri balance ntago arazaho. Icyo nsabwa no gukora ikintu gukonfirma my email. Gukonfirma email. Uraza ukanda hano rero handitse confirm email. Aka kantu gasa iroza, niba ari iroza iri bara ni pink, kadukandeho uragakandaho. Iyi application ku bantu muno baba diaspora iyi ngiyi irabafashe cyane. Ariko namwe muri mu Rwanda VPN irahari murazikoresha. Uraza ukanda hano rero kuri confirm your email ukandeho. Ubona ko gutya website rwose twayigezemo. Nyuma yo gukanda rero confirm email urategereza. Ngiye muri hangana mfite network nkeya. Yabaye kutubwira bati confirm your email. Kintu urakora rero urahita uza hano muri email yawe urebe. Murabona ko bampaye email Inbox Dollar, kandeho. Nyuma yo kuyifungura murabona Inbox Dollars, welcome, thank you for signing. Bari kukubwira bati kugira ngo wakire amadolari 5, aya ngaya urabanza ukonfirme email. Urahita uza ukanda hano confirm na ubundi ukonfirme email yabo. Bahita bagusubiza muri Google rero
ukonfirime email. Murabona birirodinze, birategereza batuzane muri dashboard. Murabona ko amadolari 5 ahise ajyaho ngaya hano hejuru. Yakambigarureho neza ubibone. Urabona ko hariho amadolari 5 bahise bayashyiraho kuri dashboard yanjye inbox dollars. Nkuko mubibona rwose inbox dollar nayigezemo. Ngira murabona ko iba ifite amatask aremereye kurusha za application zindi musanzwe muzi. Niba nkino save ibiri mu mari iminota 3 ikaguhereza igice 0 n'igice cy'idolari. Igice cy'idolari urumva si amafaranga makeya, iminota 3 gusa. Murabona haba hariho task iramara iminota 16 tukaguhereza idolari rimwe, haba hariho task iri buguhe amadolari 4 mu minota 12. Urumva ko task ziriho kandi si nka zazi z'amagame, dore no habaho n'iz'amagame nyine zo zihariye ukwazo, ariko murabona ko na task zitari za game zifite agatubutse zihari. Murabona ko zuzuyeho rwose inbox dollars na application nziza. Mbibutsa ko ntiwayikoresha utafunguye VPN, ibyo ndabibibutsa. Murabona ko rero na task nayo zigukubita amadolari muri 200 arenga 500, ariko iyi ngiyi ibimara igihe. Nkuko nsanzwe mbibabwira no kwikorera turiya dutask tw'amadolari makeya. Ahanga ni muri task ziremereye. Mubirebe abantu muri buyikoreshe murebe ibyo. Murabona nk'ubu ino survey y'idolari rimwe bari kumbwira bati uyifate. Urumva naho huzuyeho amatask menshi utabura icyo ukora hano kuri inbox dollars. Rero hari ubwo bakubaza nimero zo muri United States kugira ngo ukonfirime email. Hari ubwo ujya gukora amwe mu matask bakakubaza nimero zo muri United States. Ufite ubushobozi bwo kugura nimero, hari application ziguhereza nimero iri virtual ukayigura ukayishyiramo ugakonfirima ukajya yakiraho ama SMS. Ikindi kandi ino inbox dollars kubikuzo ni kuri PayPal. Nago ushyiramo PayPal account ukabikurizaho, ntago wabikuriza kuri bank account yawe. Ubwo no kubikuriza kuri PayPal nicyo wenda kindi cya gisikaye numva nababwiraho. Rero mukora amafaranga hano kuri inbox dollars hari amatask menshi pe, hari amatask menshi mwakora mugakora agatubutsa hano kuri inbox dollars. Cash kick mwabonye ibyayo, mwabonye ko gukora amafaranga kuyabikuza bidakunda, na n'ubu ndacyabyigaho ntago ndabasha kuyakuraho. Nabonye bisaba namba yitwa SSN y'umuntu uba muri Amerika. Urumva rero biracyagoye, ndacyari kubyigaho, ariko nimbibona nabyo nzabibereka. Gusa iyi inbox dollars nayo murumva ko kuyikoresha bisaba kuba wafunguye VPN igihe uri kushaka kuyikoresha, kandi igihe bakubajije namba ukaba witeguye kuba wagura cyangwa se wakodesha namba y'umuntu uri muri Amerika kugira ngo baguherezeho message uri bukorereho confirmation yuko winjiye muri inbox dollars. Mukore subscribe ku muntu utarayikora kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru ku gihe.